Ibihe byiza kuri mwese mwahisemo kurikira BTN muri aya masaha. Uyu ni umwanya w'amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Musanze, umwana w'imyaka 7 wigaga ku rwunge rw'amashuri rwa Nyarubande yatwawe n'amazi aturuka mu birunga ahita apfa. Naho mu karere ka Nyabihu, bamwe mu baturage baravuga ko babangamiwe n'urugomero rw'amashanyarazi rwarengewe n'isuri rukaba ruri kwangiza ibikorwa byabo. Hanze Rwanda, muri Indonesia, bamwe mu baturage bahiye ubwoba nyuma y'aho umudugudu witwa Jego wahindutse nk'amaraso nyuma y'umwuzure wibasiye aka gace. Eka mbaye ikaze mu makuru ku buryo burambuye n'amakuru mujye kugezweho nanjye Liliane iradukunda aya makuru yacu. Reka tuyahere ku nama ya 34 y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe AU iri guhuza abayobozi bakuru b'ibihugu bya Afurika mu kuganira ku bibazo byugarije uyu mugabane. Aho umukuru w'igihugu Perezida wa Repubulika Paul Kagame ari buze gutanga raporo igaragaza aho amavugurura y'inzego nkuru z'uwo muryango ugeze. Ibikorwa byo kuvugurura imikorere y'inzego nkuru z'umuryango wa Afurika yunze ubumwe byatangijwe mu mwaka 2016. Icyo gihe Perezida Paul Kagame hagirirwa na bagenzi be icyizere cyo kuyobora ayo mavugurura. Nawe hashyiraho itsinda ry'abahanga bamufashije kwiga uburyo bushya umuryango wa Afurika yunze ubumwe wakoramo mu rwego rwo gufasha uyu mugabane kugera ku ntego z'iterambere wiyemeje zikubiye muri gahunda ya Agenda mwaka 2063. Muri aya mavugurura, umukuru w'igihugu n'itsinda rye babanje kugaragaza ibibazo bituma imikorere y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe idatanga umusaruro. Bavuga ko kuba umuryango ufite intego ushaka kugeraho nyinshi icyarimwe, inzego zawo zikaba zitagira imikorere isobanutse neza ndetse nta n'uburyo bw'amafaranga bukunze guteganywa mu gutera inkunga imishinga y'umuryango ari imbogamizi zikomeye. Nyuma yo kujya inama n'abafatanyabikorwa ndetse n'ibindi bihugu bigize AU, itsinda riyobowe na Perezida Paul Kagame ryaje gufata ingamba zirimo ko AU ikeneye gushyira ingufu mu bikorwa bike by'ingenzi kurusha ibindi kandi bifite ingaruka ku mugabane wose. Banasabye ko kandi hakwiye kubaho ihindurwa ry'imikorere y'inzego za AU, inshingano za buri rwego zigasobanurwa neza kugira ngo utange serivisi rutegerejweho. Iri tsinda kandi ryavuze ko bikwiye ko inzego za AU zigomba kujya zigera ku nshingano zahawe kandi ku kigero gishimishije, ndetse ko AU ikwiye gushyiraho uburyo burambye bwo gutera inkunga gahunda zayo ikagabanya kuzishingira ku mikoro aturuka hanze y'umugabane wa Afurika kandi bakwiye kwigira ubwabo. Banasabye ko mu rwego rwo kugira ngo ibi bikorwa byose bizagerweho akwiye gushyirwaho komite izakurikirana neza ishyirwa mu bikorwa ry'aya mavugurura. Umwanzuro wanamaze gushyirwa mu bikorwa kuko muri Nzeri umwaka wa 2017 Profeseri Pierre Mukoko Mbonju wa Chiru na Chiru Mwara bashyizweho mu kuyobora urwego rushya rushinzwe kuzakurikirana ishyirwa bikorwa ry'aya mavugurura. Perezida Paul Kagame kandi haraza gutangaza aho gahunda yo gushishikariza ibihugu bya Afurika kongera ingano bishobora mu bikorwa by'ubuzima by'abaturage babyo igeze. Iyi ni gahunda igamije gufasha ibihugu bya Afurika gushyira imbaraga nyinshi mu guteza imbere ubuvuzi bw'imbere mu bihugu, kuko uru rwego ari rumwe mu ziterwa inkunga ifatika n'amahanga kandi ari ingenzi cyane ku buzima rusange bw'ibihugu. Iyi nama ya 34 kandi yize ku bijyanye n'icyorezo cya COVID-19, dore ko iki cyorezo kimaze kuyogoza umugabane wa Afurika ndetse n'isi muri rusange. Dore ko kuri ku mugabane wa Afurika mu bihugu bitandukanye hari benshi bamaze kwandura iki cyorezo, hakaba hari nabo kimaze guhitana. Tuvuye ku bijyanye n'iyo nama ya AU, reka tugaruke hano mu Rwanda twerekeze mu karere ka Musanze, aho umwana w'imyaka 7 wigaga ku rwunge rw'amashuri rwa Nyarubande yatwawe n'amazi aturuka mu birunga ahita apfa. Uyu mwana yatwawe n'aya mazi ku mugoroba kuri uyu wa gatanu tariki ya gatanu Gashyantare w'umwaka 2021. Yari kumwe na mukuru we bavuye kwiga, bahura n'imvura nyinshi babanza kugama, babonye bugiye kwira bahitamo gutaha. Ubwo bambukaga nibwo uwo mwana yananiwe kwambuka, amazi aramutwara aburirwa irengero kugeza mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu ubwo yabonekaga yamaze gupfa. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musanze akaba yemeje aya makuru, havuga ko bamenye iyo nkuru
yihanganisha ngo uyu muryango w'uyu mwana asaba abana kujya bitondera kwambuka iyi migezi mu gihe cy'imvura ahubwo bakajya biyambaza abantu bakuru baba bayegereye bakabafasha kwambuka. Muri Gicurasi mwaka 2019 nibwo ubwo Perezida wa Repubulika Paul Kagame yasuraga aho turere twa Musanze na Burera abaturage bamugejejeho ikibazo cy'amazi ava mu birunga abangamye abemerera ko hagiye gukorwa bishoboka bigakemuka. Mu mpera za 2019 nibwo hatangiye kwigwa umushinga wo gufata no gukumira aya mazi ava mu birunga aho biteganyijwe ko hazakoreshwa ingengo y'imari ingana na miliyari 35 z'amafaranga y'u Rwanda harimo kwimura abaturage aho bigaragara ko hadakwiye guturwa kubaka inzira z'amazi ndetse no kubungabunga iki cyogogo. Muri ruhurura 2022 ziteganyijwe kubakwa zigamije gufata aya mazi kugeza ubu hamaze kubakwa 5 zigeze ku kigero cya 93%. Mu karere ka Burera hubatswe 6 harimo hiya Muhabura, Mbandana ndetse na Nyarubande zifite ibirometero 2 na metero 800. Naho mu karere ka Musanze hubakwa iya Muhe ndetse na Susa zifite ibirometero 4 na metero 200. Kwerekeje mu ntara y'Iburengerazuba, bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Rugera ni mu karere ka Nyabihu baravuga ko babangamiwe n'urugomero rw'amashanyarazi rwarengewe n'isuri ku buryo ngo iyo imvura iguye amazi y'uru rugomero asatira aho batuye akangiza ibikorwa byabo. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu bukavuga ko ngo hagiye gukorwa ibishoboka byose kugira ngo aya mazi y'uru rugomero ahabwe inzira atazongera kwangiriza abaturage. Muri Rambi na Gaston Nirembere. Uru rugomero rw'amashanyarazi rwitwa Nyamyotsi rwarirwa rubatswe ku mugezi wa Nyamutera mu murenge wa Rugera w'akarere ka Nyabihu. Gusa kuri ubu biragaragara ko rutagikora kuko iyo hagize ubona rwararengewe n'isuri ivanze n'ibyatsi ku buryo amazi y'uyu mugezi atakinyura mu nzira yari yarayobowemo yerekezwa ku mashini yagombaga kwifashishwa kugira ngo itange ingufu z'amashanyarazi. Kubera uko kurengerwa n'isuri ivanze n'ibyatsi bituma mu gihe cy'imvura ayo mazi y'urugo rugomero adatemba uko bikwiye, ahubwo akikusanyiriza hamwe ari no kuyishakira inzira akagenda yangiza imirima y'abaturage ari n'akasatira aho batuye, ku buryo ngo abo baturage bahura n'impagarara baterwa n'amazi y'urugo rugomero agenda basatira. Hari abantu baje bubaka urugomero noneho imvura iyiguye amazi arigomera akaza agasubira inyuma akatugeraho. Imvura iguye nijoro ntabwo umuntu yaryama n'ugura ari gucungacunga ngo amazi agaje kugera ku mbuga wayabonye. Kuva hano kugerera amazi arigomera ugasanga hano huzuye amazi agatambuka buhoro buhoro ku rwo rugomero andi yasubiye inyuma ariyo agenda turiturira akagera aho dutuye. Hariya baraje barubaka bagomera urugomero w'amashanyarazi basa nk'abo bafite ikizenga, ubwo Nyamutera iruzura ikazi ikagomera imisenyi ikazi ikipakiramo n'amabuye akipakiramo amazi yangiza akarebera akabura ubwatambuka agaca hakurya no hakuna, ahubwo n'imirima yose akayitwara. Ubwo yamara kwigomera nibwo yagiye asatira hano ubutaka ntabona uko atambuka akabutwara. Nyirabayazana n'uru rugomero kubera ko batari barwubakaho nta kibazo twagiraga. Bamazije kubaka niho babaye nk'aho batuyoboyeho amazi gatugeraho. Mu byifuzo by'abo baturage barasaba ko amazi y'uru rugomero yashakirwa inzira kugira ngo atazakomeza kubateza ibibazo byo kubasenyera no kwangiza imirima yabo, dore ko ngo atari ko byahuza uru rugomero rutarubakwa. Je ndiko ndi kubibona rwa rugomero baza bakaguhaka rukarangira cyangwa se ikadutera inkunga kareba ujya ki aya mazi umuntu yayagwanya hakiri kare. Natwe ubwo byabaye nk'aho dusigaye nko mu manegeka, ubwo twe turi kwifuza yuko twazubakirwa nk'uruzitiro hariya rwaturinda rukarinda n'iki kigo nderabuzima no hafi ku kagari, natwe tuhegereye tugasigara nta mpungenge dufite. Nta kundi ni ukudutabara ahubwo tutari twarohama. Umuyobozi w'akarere ka Nyabihu Madame Mukanda Isenga Antoinette aravuga ko kuri uru rugomero rwa Nyamyotsi rwararengewe n'isuri bigatuma amazi agasatira ibikorwa by'abaturage, ngo byatewe n'ibiza byatumye imihanda itabanyabagendwa maze abafatanyabikorwa bubatse urwo rugomero ntibabone uko barugenzura. Gusa ngo ubuyobozi bugiye gukora ibishoboka byose kugira ngo iki kibazo gikemuke, ariko ngo n'abaturage babigize mu ruhare mu kurwanya isuri mu bice bikikije ahubatswe urwo rugomero. Nyamyotsi nihaboneka uburyo inzira zikagendwa neza imihanda igatungana ikajya gukorwa, ubwo n'ibindi bibazo byagaragara yuko byaturutse ku ikorwa ry'urwo rugomero bizakemukiramo. Ariko nanone duteganye yuko cyangwa se n'umuturage yumve ko nawe uruhare rwe mu gutunganya no guhinga neza ubutaka bwe no kubukorera kububungabunga mu buryo bwo kurwanya isuri nibyo bya mbere, kugira ngo nabyo bitagira gutya bigaho.
bagahura n'ibyo bindi bavuga ariko nzi neza yuko haba uruhande rwacu ibyo tugomba n'ibikorwa ndetse n'uruhande rw'abakoze urugomero nabo nzi neza ko bazabona uburyo bakemura ibyo bibazo ariko n'uruhare rw'umuturage mu kurwanya isuri nawe tukaba tugira ngo nawe agaragaze imbaraga ze n'uruhare rwe mu kurwanya isuri ibyo byose arengera n'ubundi butaka bwe muri rusange uretse kuba abo baturage bavuga ko babangamwe n'amazi y'uru rugomero agenda basatira kangiza ibikorwa byabo baranibaza uburyo igikorwa remezo nk'icyo cyari cyabegerejwe cyakwangirika bine ku kageni kandi kiba cyaratanzweho amafaranga atari make ariko kikaba kitabyazwa umusaruro kugeza ubwo kirengerwa n'isuri Gasto Nirembere BTN TV Arakoze Gaston Irembere reka twerekeze mu ntara y'Amajyepfo aho bamwe mu baturage batuye murenge wa Rugarika ni mu kagari ka Shari mu karere ka Kamonyi bavuga ko muri iki gihe cya gahunda yaguma mu karere bari basanzwe bafite imirimo yabo hano mu mujyi wa Kigali iyi gahunda yaguma mu karere ngo ikaba yaratumye bafata icyemezo cyo kwikorera umuganda aho gukora umuhanda mu gace batuyemo dore ko ngo wari warangiritse ibintu bavuga ko kuri ubu giye kubafasha kugira umuhanda mwiza muri rambuye na Herike Nshimimana Ni munyara y'Amajyepfo mu karere ka Kamonyi twinje mu murenge wa Rugarika mu kagari ka Sheri ku muhanda uriwe n'abaturage bigaragara ko bari mu gikorwa cy'umuganda igikorwa gihuriza abantu hamwe ngo bahuze imbaraga ndetse kikaba kimwe mu bikorwa bibujijwe mu gihe tugikomeje kwirinda icyorezo cya COVID-19 ibintu twabonye natwe bikadutera amakenga ariko twagira tugasanga babukereye bitwaje umuti wo gukaraba intoki hand sanitizer bambaye udupfukamunwa ndetse bagerageza no guhana intera kinjemo baradukarabya dutega amatwi icyatumye abaturage bafata umwanzuro umeze gutya nyuma yaho Kigali habaye gahunda ya guma mu rugo ariho dukorera ariko dutaha inaha ariko tuza gusanga nubwo akarere ka Kamonyi ko kari guma mu karere twemerewe gukora tugerageza uburyo bwo gushyiraho ingamba dushobora kugira ikintu dukora aho kugira ngo tujye twirirwa mu rugo ntacyo dukora nibwo rero twateguye igikorwa cyo kwikorera umuhanda kuko tujya tugira impungenge cyane umuhanda wacu mu gihe cy'imvura ukangirika uburyo n'abana bajya kwiga uwo munsi babatakigiyeyo n'imodoka icyo gihe zishoboye kwambuka birabirangiye muri 2019 twari twishyize hamwe dutanga miliyoni 2 tuzana amamashini dukora umuhanda kilometero 2 ubwo rero wari umaze kwangirika amazi yaramaze kuwangiza cyane ku buryo ki imihanda mu by'ukuri itari nyabagendwa ko byagaragaye ko hari ibikorwa byinshi mwagiye mukora ndetse mukanabigeraho bikoresha imbaraga zanyu niki kibura kugira ngo nibuze nahangaha bigaragara ko hashobora kuba hakeneye nk'urutindo narwo mube mwarukora ku buryo mwakwizera ko nibuze ndarufite uburambe igihe runaka twariceye tuzana umuntu baratubarira dusanga ubushobozi bwacu twe dufite ntago twashobora ntago twahigondera harasaba bize bize zifata amazi aturuka kuko ni hagati y'igishanga hari ishanga kiri hakurya n'ishanga kiri hakuno amazi aturuka mu gishanga cyo hakurya nibasatura umuhanda yambukiranya mu gishanga cyo hakurya twebwe rero ubushobozi bwacu ntabwo twabyishoboza ni iki wasaba leta kugira ngo nibuze na nayo ibafashe kugira ngo uyu muhanda wanyu ukomeze ugire ubuzima nk'uko mubyifuza nibatekereze cyane ku bikorwa babona n'imbaraga n'ubushake dufite badufashe nk'uko bafasha n'abandi baturage kose nta VUP turanabona muri uyu muhanda nubwo VUP none ntaho itaniye nibyo twe turi gukora ariko badutekerezaho cyane ku bijyanye n'imiyoboro y'amazi aho amazi aca ndetse n'amateme nta budget mu by'ukuri wavuga ngo mudugudu ufite akagari gafite umurenge ufite wo kuzaza kudusanira umuhanda wo mu mudugudu umuhanda tunyuramo dutashye icyasabwa nuko mu by'ukuri nk'urwego rw'akarere rwakagombye kugena budget yo kunganira abaturage bishyize hamwe nk'uku nguku mu gukora umudugudu wacu k'abaturage barega ubuyobozi ko mwabateranye ubwo bamaze gutanga amafaranga bagacishamo imashini iyo mashini igacamo kuko igakora umuhanda niki mwakoze nk'urwego rushinzwe kurebera abaturage nibuze muri ya gahunda y'umuganda kugira ngo ahangiritse hakorwe vuba umuhanda utarongera gutakaza uko wari umeze ngutakaze ubusugire bwawe murakoze nitwa Karangwa Fideli nkabandi umukuru w'umudugudu uyu nguyu wa Gatovu mu kagari ka Jeri mu ntege ya Rwanda karere ka Kamonyi icyo twakoze ni ubuvugizi bwanditse ku nzego zidukuriye dutegereza igisubizo ariko
igihe kiragera muzi ko nta gihe kirira ikindi mu nzu imvura yagwa ikaza isenya ibyo twari twagezeho mu gihe ubufasha bwakomeje kwakwa n'abaturage butaraboneka ngo za nzego zidukuriye zigira na bije y'ibikorwa nk'ibi ngibi zigira icyo zidufasha iterambere ry'umudugudu rirazamuka rikagera ku kagari rikagera ku murenge n'akarere umuhanda wacu utunganye abaturage bageze iki cyerekezo dutuyemo bagira ubuzima bwiza izo nzego zagize icyo zidufashaho nabo byaba bibafashije guhigura mu gihe abaturage babo baba bafite ubuzima bwiza urugero naguha umubyeyi afashwe n'inda ari haruguru ahangaha umuhanda wamaze gucikamo kabiri ubuzima bwe bwakwangirika kuko ntiyabona imodoka imutabara ngo agezwe kwa muganga vuba icyo gihe kandi tuzi neza ko umutungo w'iki gihugu mbere na mbere n'abantu urumva n'akarere rukaba gafite abantu bafite ubuzima kaba gafite ubuzima bushingiye ko babona uko bagenda transport uburyo bwo kwideplasa bugashoboka imihahiranire ikatugeraho mu buryo butworoheye aka gace bigaragara ko gatuye n'abantu benshi ariko umuhanda ugukorohereza mu mihahiranire uretse kuba bigoye gucishamo n'ikinyabiziga no gutambuka n'amaguru ntibyoroshye kuva ku ntangiriro z'uyu muhanda kugera rwagati mu baturage ubuso bwangiritse buraruta igice bakwita ko ari kizima ku murongo wa telefone twavuganye n'umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Bwana Tizere Tadeo kugira ngo twumve niba iki kibazo bakizi cyangwa se niba hari n'icyo benda kugikoraho icyo cyo kuba harahakenewe byize cyangwa se n'ibiraro ku mihanda myinshi turahafite ariko nanone uko ubushobozi bubonetse abantu bahera kuhaba baje kurusha ahandi bitavuze ko n'ahandi hatababaje ariko urumva umuhanda yenda uhuza akarere n'akandi uhuza umurenge n'uwundi nta n'ubwo twavuga ngo ibyo dukeneye byose turabikora icyarimwe urumva aho ntihavamo yenda mu mwaka ukurikiyeho tuzongera dutekereza ahantu ku ngendo y'imari igenda iboneka nabo tube twabunganira umuti mwaba mugiye kubafasha cyane ko bavuga ko indi mihanda amagerageza mu gatutumo z'isi n'ibizo bakayibona ko yaciyemo aba bakavuga ko bategerabona ibivisi itaraca mu mihanda yabo ntabwo bavuga ngo imihanda yose ya Kamonyi izajye mu bijepfu bijepfu nayo ifite ingengo y'imari ifite amagarukiro ifite n'imihanda ikora n'iyidakora icyo cyo mabwize nacyo dushobora no kuvuga ngo ariko dukomeze gushakisha ndetse nta bushobozi buke abantu bagenda begeranya yenda ya bizine ikaba yaboneka ndetse ntibyashoboka ko twashaka ibiti tukaba twashyiramo ikiraro giciriritse ibyo byose ni uko tugenda tuganira nabyo dushobora kugenda bibonekeje Eric Nshimimana akarere ka Kamonyi umurenge wa Rugarika ku bwa BTN TV Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira kangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Genuine Reflexology Center Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi ubu dufite reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga ibihumbi 10 gusa inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga sobanuza kuri 0788 40 964 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na REG ishami rya Remera Karame mukaba mwiza. Aha. Wanzaniye ka kantu ninywera nkumva ubuzima bwanjye bumeze fresh. Uruvange. Urumpe mugore nkunda ntuzi ko ndusomaho najya mu kazi nkagatumika numva ntunganye. Ariko umugabo mwiza urakunda. Nawe wirazi inyanzi. Uruvange.
mwirirwa mutubaza aho tuvana itoto nitohagire mutazi ko Life Holistic Limited yatuzaniye uruvange ngo ruvugurure ubuzima bwacu. Uruvange uwarunyoye ahorana umutuzo umunezero agasusurutsa umuryango. Gana uruganda Life Holistic Limited ruherereye Gatsibo Rugarama cyangwa uvunyishe kuri 0785 03 5 2 cyangwa 0772 71 5 1 0. Niba wifuza kuduhagararira kandi duhamagara ubundi ngano yose wifuza tuyikugezeho aho uri hose mu gihugu. Life Holistic Limited. God is great. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ni haburemo ikirungo Asante kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutika atandukanye. Ikirungo Asante ni Waruzi kwa watumiza smartphone ya gahebuzo muri Tecno Yes Phone tukayikugeza hiwawe. Hamagara 0788 21 13 25 utumizi yawe tuyikugezeho mu kanya nk'ako guhumbya. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premiere ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose, RAM y'amajiga 8 na Android ya 10. Tunagufite izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premiere, Sparks 5 na Sparks 5 Pro, Pouvoir 4 ibika umuriro iminsi ine yose n'izindi nyinshi. Tugushyirira amatv list na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabugenewe, tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese tumuha interineti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza, ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone, na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center. Twerekeje makuru wari kuvugwa hanze y'Rwanda. Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yatangiye imirimo yo kuyobora umuryango wa Afrika yunze ubumwe AU, inshingano hazamarana umwaka umwe. Buri mwaka ibihugu bya Afrika bihurira mu nama rusange ihuza abakuru b'ibihugu bakaganira ku bibazo byibasiye uyu mugabane. Muri iyo nama kandi hatorwa umuyobozi mushya w'uwo muryango, hakaba agomba kumara umwaka umwe ku butegetsi. Mu nama ya 34 y'uyu muryango, Perezida Tshisekedi yahawe izi nshingano aho hasimbuye Perezida Cyril Ramaphosa wa Afrika y'Epfo wari usanganywe izo nshingano. Tshisekedi hategerejweho uruhare runini mu gufasha umugabane wa Afrika kubona inkingo z'icyorezo cya COVID-19, dore ko manda ye izarangwa cyane n'ibikorwa by'ikingira ry'iki cyorezo cya COVID-19. Ku rundi ruhande, uyu mugabane utegerejweho ngo muri rusange gukomeza guteza imbere isoko rusange. Uyu muyobozi mushya ugiye kuyobora AU akaba ategerejweho gukomeza guteza imbere isoko rusange rya Afrika ryatangijwe ku itariki ya mbere Mutarama uyu mwaka, hakaba yiwe muyobozi wa mbere ugiye kuyobora uyu muryango nyuma y'isinywa ry'amasezerano ashyiraho isoko rusange rya Afrika. Yandi makuru yirwe havugwa hanze y'Rwanda, reka twerekeze muri Indonesia aho umudugudu wa Jengo uherereye mu mujyi wa Pekalongan
ho mu gihugu cya Indonesia wahindutse nk'amaraso nyuma y'umwuzure wibasiye ako gace. Abakoresha imbuga nkoranyambaga baguye mu rujijo kubera amazi yari yahindutse nk'amaraso. Bamwe bagaragaza ubwoba bavuga ko hashobora kuba hari izindi mbaraga zibyihishe inyuma. Ibihumbi by'abakoresha urubuga rwa Twitter basangije amafoto n'amashusho y'uyu mudugudu wari wuzuye amazi atukura, bagaragaza ko abibutse amaraso. Umwe mu bagaragaje aya mafoto kuri Twitter yagize ati: "Mfite ubwoba cyane mu gihe iyi foto yajya mu biganza bibi by'abakwirakwiza ibinyoma. Mfite ubwoba bw'uko biritwa inkuru zivuga ku bimenyetso byerekana ko ari imperuka y'isi, imvura y'amaraso n'ibindi." Data zivuga ko hatari ibisanzwe ko inzuzi zo muri Penkarugan zihindura amabara atandukanye, gusa hakaba hari ubwo ngo nanone amazi afite ibara ry'icyatsi yigeze kwisuka mu wundi mudugudu uherereye mu majyaruguru y'uyu mujyi mu kwezi gushize. Umuyobozi ushinzwe ubutabazi muri aka gace akaba yemeje ko amafoto y'uyu mudugudu akwirakwizwa ngo ari ukuri, gusa akaba yavuze ko ngo aya mazi atukura yatewe n'irangi rya batik ryazanywe n'umwuzure. Yungamo ko biza gushira iyo ngo byivanze n'imvura nyuma y'igihe runaka. Iyi batike ngo n'ubwoko bw'ibitenge bigaragara muri iki gihugu cya Indonesia, akenshi ngo yabigizwe n'imirongo y'amabara. Uyu mujyi wa Penkarugan akaba ari umwe mu mijyi itunganyirizwamo ngo ubu bwoko bw'ibitenge, akaba ariyo mpamvu ngo byateye aya mazi gusa n'amaraso n'ubwo benshi byabateye ubwoba. Aha n'udusoreje amakuru twari twabateguriye, reka mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi amakuru yacu yagarutse. Twabwiye ko mu karere ka Musanze umwana w'imyaka 7 wigaga ku rwunge rw'amashuri rwa Nyarubande yatwawe n'amazi aturuka mu birunga ahita apfa. Naho mu karere ka Nyabihu bamwe mu baturage baravuga ko babangamiwe n'urugomero rw'amashanyarazi rwarengewe n'isuri rukaba ruri kwangiza ibikorwa byabo. Hanze rwa twabwiye ko muri Indonesia mu mudugudu wa Jegot wahindutse nk'amaraso nyuma y'umwuzure wibasiye ako gace, bitera benshi ubwoba. Rika mbashimi mwese twabanye muri aya makuru, nshimira n'abagenzi bagi twafatanyije mu kuyategura ndetse na Ntwari Trezor wafashe ku buhanga bw'ibyuma. Genari Liliane Iradukunda mbararikira kuzakurikira amakuru yacu arambuye ku isaha 3 z'umugoroba. Mukomeze mugire ibihe byiza.